None urabona je mbuze ubwenge ku buryo ntazi aho mbika amakariso? Mpaka uyazane. Reka uwagukunze none yatangiye kugutwenga. Simbona bari kugutwenga, reka kome. Ngaho, niba ari ibyo, ni ibintu byo kumbwira aho ese ubu akira none yimesere namwe mwe gusa. Umuhungu nje nzomugire. Ah, it's funny. Batwara no mu rukweto. Afite ibintu byinshi, afite ubutunzi bwinshi, Mr. Guma. Iyi ndirimbo ikunyure aho uri, oh, bwiza bwawe, mboni zawe, nseko yawe, nibyo binyura umutima. Niba ari Ntunamubwire. Oya kose, kumbi ni ibyo nabuze koko ese sindimubwira. Uramushyigikiye? None se musanze mu cyumba? None se urabona kuguruka? Yaje arandunguruka. Arambeshya. Nahuye no muri douche. Iyo nsanga ari byo bari kumbona ngo genda ujye mu kazi kawe. Urakoze, ni ukuri urakoze bose, urakoze, ni ukuri. Urabona ibintu uri gushyigikira. Chéri, oya chéri, ariko ntimukabiterwe wanyambwira kuko wibuke. Oya chéri, tuza please. Ibi bintu uri gushyigikira, ejo nzokora n'ibindi. Se niba agiye kwirukana ipusi, iriya pusi wambwiye kare yagukanze nkagira ngo ni ikindi kintu kikuriye, none agiye kuyirukana ageze mu cyumba. Niba ariho yari igiye, usajya ngo igusangeyo. Ibaze igusanzeyo uri wenyine ntahari. Ushaka zirukane pusi n'ibitari pusi? Ibindi bitari ipusi ushaka kuvuga ni ibiki? None kubera ko ubugarura umuntu mba nirukanye, Oya utazi chéri, n'ikintu ihangane, oya, namwirukanye. Ihangane. Urumva kuko ari yaramubwiye ngo ajye gushaka iriya pusi yari gukanze, siko siko nkagira ubwoba. Sawa. Oya ariko chéri, tuza please. Wiriwe gutaho ese ko ntiwuri gusa neza cyane, wambaye neza? Wanzaniye? Wari ugiye kujya he? Hmm? Nta n'ikintu wanzaniye. Oya, hari mu modoka harimo akantu ndibuka kwereke. Ahubwo nikize gikora akazi kibikuremo, ndakeneye no kurya. Wazanye ibintu byo kurya? Oya, nakuzaniye ka kandi ukunda. Kajisi? Eh, ka kandi ukunda cyane. Ariko ndakumbuye. Ukumbuye inkoko? Tujye kuyigura se cyangwa tujye hahandi tujya kugira? Hagiye utuma nde? Tuhamagare wa muntu wo kuri boucherie. Eh, niba uyishaka, ariko nkora n'ukuntu ujya uyiteka. Eh, ndabikunda cyane, biryoshye, ariko wakubona warakaye, ariko se buriya wari warakaye? Chéri Jerry, sinshobora kureka. Okay, tubyihorere. N'umuntu aranshavuje. Oya, ntakagushavuze mpari, kandi mpari ngo wose amarira. Ah, chéri, none se ko wari wambaye neza, ariko si wagira ngo wari ugiye, chéri? Ahubwo uruje ngiye kwitaba wa musisita wanje, yarambwiye ngo wamuze muhiraho gatoya gusa nyine. Musista? Kubera uje sinshobora guta umugabo wanje, ubwo nyine icyo. Oya, uyu munsi ni uwanjye nawe today. Tugiye kongera dusubire gusubukura rero aho twari tugereje kare. Tugiye kongera tugiye gusubukura aho twari tugereje kare. Ikibazo chéri, nari maze kwitegura, kadusohoke basi. Iyi mpuzu, izi mpuzu sindazipfusha. Oya, ndaba zire umva nkubwire. Nayambaye. Umva nkubwire. Twarabuze, urabonetse. Nafashe indege sinabimenya sha. Ubizi utese? Nsigaye mbona mushushe, amasati yanyu arabinyera. Twewe muzungu hano nicara umbwire. Aba asigaye ari hejuru cyane, afite umushinga ameze gutya, cash zirajegeta. Mwana we, noneho wivuga ko dusohoka n'ubundi yaradusohokanye. Ahubwo rindera. Ese uri kubona? Fanta we, Fanta, ingo. Basanga tugiye kunywa agafanta. Ingo ndakubwire. Fanta zazigera amaguru. Hari coca Zasigaye. Nayo buri kintu nomwita. Fanta. Fanta si. Fanta zazira n'aboga. Ubundi ndaguhamagara Sari kutuvugira ntiwitabe, mu nda. witabisha ibyo biguru byawe. Umva ubushize. Yareze gutegeka. Impuzu na package hariya mu gitunga ngo uje kuzimisa wazitwara. Wibuke n'iriya couvre cyo kwimesa gusa, araba uri no gutangira kwira, urumva ibyo gukomeye. ryari? Ubundi wagiye umeze ntarinze kukubwira. Ntabwo nari nzi ko kumbura ndayizi. Nuko nzintunze untesha. N'abategeka Nakubwiye we. kuri butware na ziriya couvre, si mpaka nzisasure nawe ubona ko zicafuye. Ni ikirori cy'umukozi. Arumera asigaye agira ikiwe. Ese wanamenetse umutwe? Uyu nyoberwa ko ari uruyoya ntunze munsi, akaba ari uruyoya nonse ibintu byose. Wagiye umufasha. Abura umuntu ko mbonye ari sawa we. Uyu nawe buri ibyo akunda ndazi. Muri sawa mubishyire. Reba hano turebe ngo ni Kandi mbona zisa neza. Inkweto ziba mu gitondo cyane, ziba muri etajeri, ndabire nk'abantu. Ako. Ndakunda kweli. Nakasa umutwe. Ubu uvuye kuri kare yawe, ndabona ntazi ibyo ari byo. Zihorere. Urabona ariko rutajyona. Wasaze nawe washyushye. Wowe ntubibona ko biba bikenewe kubyara impaka ibintu byose nzi ndakubwira A jusqu'à Z. Ntabwo ushobora kubona hari inkweto zirimo. Wagiye ureka kumvuga. Umukozi nawe nakasa. Araturugana mu mutwe. Arabona ko bicafuye akaza kumbaza. By the way, ubona ari keza wagira. Ariko se mwabaye Ariko rero mwe Ese boss aba Ego. bakunda gukunda sinzi iyo muwa. Afite nuza. Ndi kuvugira. Ishyano ry'umukobwa. Aguyemo. Ugeze mu bayabo. Ariko Ariko urashaje ni ukuri. Arashaje we. Ariko se ariko Sinzi se igituma ugendana n'aba bantu utigera ukunda we. Ko tutavuga ko atarabona periods. Ibyo wari ubizi? Ni John wayiteye, ubundi ni iyari. Wagiye ureka Basi mwagiye kumuroga. mugira n'ibanga. Ibintu byose ni iki ni iki? Mwagiye mugira n'ibanga. Hari ibintu nashaka Mbese ubwo byari ngombwa? kukubaza. Waje ukambaza. Ngwino umbaze ngaha. Aho. Ariko usa n'amwimenyereje. Kisini. Akanya kose Aba bari yasaze. kunyabagiza we. Nibiki? Wagira ngo ni igipfamatwi. Uyu nawe ngo ari gukunda boga. Ikunde. Mubariza. Mbariza aha ku buryo udashaka kumbaza. Nonese Ndabira nawe. imyenda izanye n'imyenda. Murabona uyu, reka ntunze umusazi kuzana ikariso hari abashyitsi, nta n'isoni ugira zo. Ko nabonye wayishyizemo. Urakomeye mu mutwe, urafise kansoro bo mu mutwe wewe. Arune ni iyawe. Ubundi jye sinzi igituma ndakwirukana bakanakugaruka. Cyane we yambara. Oya, sawa, ubwo iriya kariso kuva ryari wambara ziriya kariso? Ariko izi kariso zigura angahe? Waretse tukareba neza ko itacitsemo hagati. Iki muri guseka mwaragishaka. Twubare we. Ibintu uvuga gutyo ntabwo ari we wagiye ukabishyira mu gitunga mu bintu None bitameshe. ntibakubitsane ngaha muri saro. Ibiki se? Ako se ubundi wowe ubwo ngubwo uri kunshaka iki? Mu by'ukuri uri kunshaka iki? None n'abari bagukunze bari kugutwenga kubera iki kuzana amakariso muri salo? Nta n'isoni ugira kweri, nta soni ugira wowe. Mana yanjye, ndakwirukana umugabo akakugarura. Ubundi sinzi ikintu akugaruriye, sinzi ikintu agukundira. Reba ukuntu umaramaye ubu. Ni Mana yanjye, ubu nkwirukanye baravuga ko mfise ikosa kweri. Ubu nkwirukanye ujya mugabo yavuga ko mfise ikosa. Ibintu nkoreye iyo aba basa n'ahari kwanza ana. Mana yanjye, ikibazo nawe yari kuntwenga. Wagiye ugira ubwenge fanta, ntukomeye mu mutwe ku buryo nzogutwara kwa rujante bakakuraba neza ko wabudzemo kansoro bo mu mutwe. Mana, nk'ubu ubu nyiciye moto yanje mba nizindukiye meze neza, ariko utaje kunyayaguza. Urabona ntunze umusatsi. Ahubwo se umugabo yahuriye he n'amakariso yawe? Ariko nawe Ariko ikigaragara uramusuzuguza. Ni ukuri kw'Imana. Amakariso Ntabwo yagiye gufata n'ahantu hadafatwa. Ntabwo ari Namubwiye mu gitunga, ajya mu kabati se bihuriye he? Murimo muraseka iki? Murabona aha ngaha? Ajya mu kazi Urumva kawe, bareka genda mu kugutwenga kazi n'ibintu. kawe. None se bari guseka iki n'iki iki? Iyo wari uzi ukuntu nakwikundiye. None ko yagukunze. Cyangwa nimero yawe. Yashimye yarogeje. Yego. Nta kinyabupfura umukozi wawe afite, njyewe nahita mwirukana cyangwa Utangiye kuneza abo bakobwa. Ubundi muri make niba warishyize imyenda Nijye ndabagutetse cyangwa niwe wabizana? None se si wowe wabishyize mu gitunga se ngo kugira ngo Reka amagambo, ndakubwiye mu gitunga ujya mu kabari. Ukuntu babanye birasekeje. Hanyuma se ko usanzwe uyameshesha, ubonye ku mpinduka ari uko ubonye abashyitsi ahangaha ye? Wagiye ureka gutera induru, ntubona ko hari abashyitsi? Uraje uzanye ibintu hano imbere yabo, washakaga bagumye bacecetse. Ndaje mbizanye imbere yabo, ntabwo ari wowe umbwiye ngo nze mbizane ahangaha ngo mbikwereke. Ntabwo nari kuguhamagara mu cyumba ngo uze ubirebe, warangiza ukambwira ngo mbizane ahangaha. Njyewe uri kumva njyewe hari amafoto Ariko mfite ahangaha. Utigize ikijuju, indobo iri hariya, ibintu nabiguhaye kubimesa byari bikunaniye gutwara hariya, ubonye ikariso iri ku ruhande ukayijugunya ku ruhande. Hanyuma se ibyo ngibyo nari kuyijugunya ku ruhande se wayishyize mu bitameswa, mu bigomba kumeswa kubera Nakubwiye igitunga, sinakubwiye mu kabati. Urajya mu kabati kuronderayo. None urabona njye mbuze ubwenge ku buryo ntazi aho mbika amakariso? Mpaka uyazane. Reka uwagukunze none yatangiye kugutwenga, simbona bari kugutwenga, reka kombe. Niba ari ibyo ibintu uri kumbwira, aho izuba ubwakira none yimesere nanjye nyagusa. Umuhungu ugenzura. Batwara no mu Kandi ukuntu umaze kumenyera ibi bintu ni ukubera shera gushigikira. Mwaretse gutwenga namwe kweri? Ahubwo njyewe barajya no kumwenga. Uriya mukozi niwe wamwimenyereje, nta Uri kureba? muri imanga. Uzi ko nta n'impamvu yo kukugira Ariko none bigaragara ko Sibyo se nako ndababwira ngo ntunze umusazi ngaha, ntunze indera mu Ibaza umuntu ukugerera mu cyumba. Ubundi icyumba cyawe Oya, n'umugabo ni icyo namubwiye ko biri mu gitunga, kandi igitunga cari kiri mu cumba. Mwese oya. Arabifata. Ntukatume umukozi akwinjira mu cyumba. Yaragaragaye, warasetse. Cyawe. Ni ukuri Ni ukuri waragaragaye. Kugira umukozi agusuzugura kuriya. Ejo uzajya umara kugenda buryame. Erega umugabo niwe wamusuzuguye kuko ndamwirukana. Ejo uzasanga yaburyamyemo. Nimba mukundiye iki? Sezeranya, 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 isezerano wembi tugiranye nta n'umwe uteze kurisenya. Isezerano twembi tugiranye nta n'umwe uteze kurisenya. Sezeranya, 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 sezeranya. Nabuja, mwari mwibagiwe kuzana twa dukoresho dufite umunezero ukingiye. Nigeze nguhamagara ngaha mu cumba? Nigeze nguhamagara? Ntabwo ariko ari. Ubu uri aho hafi uri kunyumviriza? Nsohokera mu cyumba wa mushenzi, sohokera mu cyumba vuba! Ukagenda noneho mukorera aho ni ibibazo. Birakuraba ikihungu cye, sinzi ukuntu giteye. Sezeranya, sezeranya, sezeranya. Iki kiba kiri kunyumviriza, je sinzi ikintu kiba giteye. Mbega nakuzikitisha mutwe marafuko. Sezeranya.